twongeye turatomboye bana b'Imana kuba Nyagasani duha amaganga kuri buri munsi kugira ngo tugere neza ku mpuhwe ze, ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amen. Amahoro bana b'Imana, nimuhumure, Imana iradukunda. Ije kutugera neza kuri wa kabiri w'icyumweru cya 13 mu byumweru bisanzwe, tariki 2 Nyakanga 2024. Isomo rya mu gitabo cy'umuhanuzi Amosi, umutwe wa 3 umurongo wa 1 kugeza ku wa 8. Nimwumve ijambo Uhoraho ababwiye bana ba Isiraheli, mwe n'umuryango wose navanye mu gihugu cya Misiri. Ni mwebwe mwenyine namenye mu miryango yose yo ku isi, niyo mpamvu zabaryoza mbaziza ibicumuro byanyu byose. Mwabonye abantu babiri bafatanya urugendo batabanje kubisezerana. Mbese hari ubwo intare itontoma mu ishyamba itabonye ikihiga? Icyana cy'intare se cyomunganijwe mu ndiri yacyo ntacyo cyafashe? Mbese inyoni igwa mu mutego ntacyo bayishukishije? Umutego se washibuka ari ntacyo ufashe? Ihembe se ryo ryavugira mu mujyi abantu ntibaryamira amajanja? Hari ubwo si ibyago byatera mu mujyi atari Uhoraho biteye? Nyagasani Uhoraho rero ntacyo akora adahishuriye ibanga rye abagaragu be abahanuzi. Intare itontomye ninde utatinya? Nyagasani Uhoraho avuze ninde utahanura? Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ya 5. Uhoraho agira ubutungane bwawe unyobore. Uhoraho atega amatwi ibyo nkubwira, ushishikare kumva amagambo yanjye. Hugukira ijwi ryanjye rigutabaza. Mwami wanjye kandi Imana yanjye niwo ntakambira. Ntabwo uri Imana yuzurana n'ikibi, umugome ntiyakirwa iwawe, umunyagasuzuguro ntaguhinguka imbere. Uzirana n'abagizi ba nabi bose, ukarimbura abanyabinyoma. Umuntu wese w'umuhendanyi cyangwa w'umwicanyi, Uhoraho ntabwo arebana nawe. Uhoraho ugirira ubutungane bwawe unyobore. Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo mu Ivanjili ntagatifu yanditswe na Matayo, umutwe wa 8 umurongo 23 kugeza ku 27. Muri icyo gihe Yesu aherekejwe n'abigishwa be bajya mu bwato. Nibwo habyutse umuhengeri mwinshi mu nyanja, imivumba irenga ubwato. Nyamara we yarasinziriye. Baramwegera baramukangura bavuga bati, Nyagasani dutabare turashize. Arababwira ati, muratinya iki mwabemera gato mwe? Hanyuma arahaguruka ategeka umuyaga n'inyanja, maze haratuza cyane. Nuko abo bantu baratangara baravuga bati, uyu ni muntu ki imiyaga n'inyanja byumvira? Iyo ni Ivanjili ntagatifu. Uyu ni muntu ki imiyaga n'inyanja byumvira? Amen. Uwo ni Yesu Kristo. Bayoboke b'Imana, nimugira amahoro. Aha tugeze ni kuri buri munsi. Ufungure buri munsi, ufungure buri munsi, ufungurira abandi buri munsi. Ijambo ry'Imana buri munsi, ineza y'Imana buri munsi. Bityo uko ijambo ry'Imana ritambuka iwawe, rirushaho kugenda rikongerera kwemera, rirushaho kugenda rigusigasira, rirushaho kugenda rigusubiza, kuko Imana irasubiza mu ijambo ryayo. Umunsi umwe hirya kure cyane muri Afurika, umwana wari ugiye guhabwa amasakaramentu ya mbere. Ubwo yari afite ifemba ndetse n'ishyushyu rikomeye cyane, dore ko nyine abana twese tuba dufite amatsiko yo kuza guhabwa Yesu. Nuko ngo wa mwana bishoboke ko yicaye no ku ntebe za mbere kugira ngo aze kuba uwa mbere koko, dore ko ari n'isakamento rya mbere nyine. Nuko wa mwana avuyeyo ngo ahamagara nyina amubaza ati, mama, ko ntacyo numvise igihe ntabwo Ukarisiya? Ko numvise ntacyo bimbwiye? Ko numvise ntacyo byanyongereye? Nawe tekereza ko wasubiza uyu mwana, niba uri umukristo ujye uhabwa amasakaramentu nawe. Nuko nyina ngo aramusubiza ati, mwana wanjye, humura, uko uzagenda uhabwa Yesu kenshi, nani kuzarushaho kumwumva. Bayoboke b'Imana, Yesu Kristo akuzwe. Niba uyu mwana igisubizo cyaramunyuze simbizi, niba koko yarakomeje kugenda ahabwa Yesu kenshi simbizi, uko azagenda amuhabwa neza, uko azagenda amuhabwa kenshi, azagenda arushaho kumwumva. Birashoboka ko wowe nanjye twabatijwe turanakomezwa, bamwe barenzaho n'amasakaramentu. Birashoboka ko natwe dushaka kujya mu misa tugahabwa Yesu tutarumva Yesu. Birashoboka ko waba uri na padiri yewe utura igitambo cy'Ukarisiya, uhabwa Yesu kandi ukamuhaza abandi, ariko utaramwumva kandi byabanga. Bayoboke b'Imana, Nyagasani arifuza uyu munsi kutwongerera ukwemera. Nyagasani arifuza uno munsi kugira aho dukura habi maze atujyana heza. Ingingo remezo y'amasomo iragira iti ukwemera.
turaza kuzirikana cyane ku ijambo rya Yesu ubwo Yesu adukangara ati muratinya iki mwabemera gato mwe? Ku rugendo rwacu hari ubwo dutinya, ku rugendo rwacu hari ubwo dushidikanya, ku rugendo rwacu hari ubwo turangwa no kwemera guke. Yesu nawe arakubwira ati uratinya iki wamwemera gato we? Mu kuzirikana ku kwemera tujye kuzirikana amasengesho 3 uze guhitamo iryawe ukuramo riza kugufasha kunogera Nyagasani no kumva Yesu muri iri jambo rye. Isengesho rya mbere tuza kuzirikanaho, nusanga uri mu batangiye kwemera ubwire Yesu uti Nyagasani nkomereza ukwemera. Nusanga uri mu batangiye gushidikanya ubwire Yesu uti Yesu nyongerera ukwemera. Nusanga none uri mu batemera ubwire Yesu uti Yesu mpa gukwemera, Yesu mpa kwemera. Amasengesho ko ari 3 nawe yazirikane niyo agiye kuduherekeza aho wisanze. Ntutinye kubwira Yesu, ntutinye kumusaba ukwemera, ntutinye kumusanga gukomereza ukwemera, ntutinye kumubwira uti Yesu nubwo ntemera ariko Yesu ufite byose nanjye wampa ukwemera. Uratinya iki wamwemera gato we? Turazirikana ko ukwemera nyine ari urugendo dukora tugana Imana. Akayamvugo yo gusenga igira iti iyo dusenga tuganira n'Imana nk'uko umubyeyi aganira n'umwana we, ariko ibyo tukabikora mu kwemera. Amen. Birashoboka ko uriya mubyeyi n'uriya mwana uhawe amasakamento ya mbere uriya mwana atari kubyumva, ariko uriya mubyeyi azakomeza kugenda amuganiriza buhoro buhoro amwerekeza ku Mana, bityo mwana nagira ukwemera azarushaho kubona Yesu, azarushaho kumva Yesu. Wumva Yesu ari uko umuhabwa kenshi kandi neza. Isomo rya mbere turi kuzirikana riratwereka Imana ikorana urugendo n'abantu. Ntabwo Imana kugira ngo ibazamurire ukwemera, kuko kenshi tugendana n'Imana ariko tugashidikanya, cyangwa tugendana n'Imana ariko ntituyemere. None rero Nyagasani abwirije umuhanuzi Amosi arifuza kugutumaho nge nawe kugira ngo dukomere ku isezerano, kuko Nyagasani yakoranye urugendo natwe agira ngo tugire neza, ariko twebwe icyacu turahakana, tukayobokera ibigirwamana, tukajya kure y'Imana. Nyamara Imana ihorana natwe, ikorana urugendo natwe. Twumvise ibigereranyo byinshi mu isomo rya mbere by'intare itontoma, by'icyana cy'intare, by'inyoni igwa mu mutego, n'ibindi bimenyetso byinshi Nyagasani atahomye kuduha bitwereka uburyo Imana ihorana natwe, iduha n'ibimenyetso byinshi ku rugendo rwacu nk'abari ku rugendo rugana mu ijuru, urugendo rwo kwemera. Ese nawe uremera? Niba wemera rero bizagaragazwa n'ibikorwa byawe byo kwemera Imana, byo kudahakana Imana. Bityo urugendo rwawe nawe ruba rwo kugumana na Nyagasani. Tukazirikana ko mu rugendo rwo kwemera akenshi tudandabirana, ariko Nyagasani niwe nanone udusigasira nk'uko no mu bya Zaburi atamye kubitwibutsa. Uhora agira ubutungane bwawe unyobore. Amen. Ntabwo dukurikiye Nyagasani kubera ko twemera, ntabwo dukurikiye Nyagasani kubera ko turi intungane, ahubwo Nyagasani turamukurikiye kugira ngo agere gute adutunganye. Ngurwo urugendo rwo kwemera ngomba gukorana Nyagasani. Ivanjiri y'uyu munsi iratwereka abakoranye urugendo n'Imana na Yesu, ubwo abigishwa bakoranye urugendo na Yesu bari mu bwato. Ubwato bushushanya kiliziya ya Yesu, ya kiliziya izahura n'imiyaga, imivumba, imiraba, ariko ntizigere ihungabana kuko ishingiye ku rutare, ishingiye kuri Yesu Kristo. Ukwemera kwawe kujegajega Yesu agenda gukomeza buhoro buhoro. Turumva rero abigishwa bari mu bwato, umuhengero basatiriye, noneho batangiye gushidikanya. Uko gushidikanya rero biraza kurangira batabaje Yesu ati dutabare Nyagasani. Aha, iyo se ngewe ndi ku rugendo ngahura n'ibibazo bya bindi bishobora kujyana kure y'Imana, aho nanjye nibuka gutabaza Yesu ati Nyagasani ngo ntabare. Abigishwa biragaragara ko bafite ukwemera, ariko nubwo bafite ukwemera bari gushidikanya. Rero Yesu ike no kugira ngo abakomeze. Iri sengesho ba Petero ni nk'abavuga bati twongera ukwemera Nyagasani, turashize. Igisubizo cya Yesu kiratwereka uruhande ba Petero baherereyemo. Muratinya iki mwabemera gato mwe? Amen. Abemera gato bishatse kuvuga ko ntago wabuze ukwemera, baragufite, ariko ntago gushikamye, ntago gukomeye. Nta niyo mpamvu Yesu isengesho ry'aba Petero riraza kuba ari ryo twongerera ukwemera Nyagasani. Wowe nanjye twongere twirebe urugendo turimo hamwe na Yesu, ibibazo duhura nabyo. Ese aho ngaho ntibijya bitujyana kure y'Imana tukarambika? Kandi Imana yifuza kugumana natwe dutabaze Yesu kugira ngo duhoshere, adutsindire ibishuko, adutsindire imitego, adutsindire imiyaga, imihengeri,
kugira ngo natwe turusheho kumukomeraho, kuko udakomeye mu Mana burya ntabwo aba akomeye. Iyo turi ku rugendo tugashidikanya, tuba dutegereze ko Yezu Kristo yahagoboka maze akatugira neza. Muri aka kanya tugiye kunyarukira ku bitangaza bya Yezu. Yezu afite uburyo akora ibitangaza. Ni bande Yezu akorera ibitangaza? Tujye kuri abantu batatu Yezu akorera ibitangaza, nawe uze kureba aho uherereye muri abo batatu, maze nawe uvuga uti Nyagasani ntabara, Nyagasani nkomeza, Nyagasani unyobore. Umuntu wa mbere Yezu akorera ibitangaza ni umuntu wemera, umuntu usenga, umuntu wakira Yezu, umuntu uhabwa Yezu, umuntu ujya mu misa, umuntu uvugisha pure, umuntu uyoboka Imana. Uwo Yezu amukorera ibitangaza ku rwego ruhe rero? Yezu akora ibitangaza nk'uwemera nyine, nk'uko inshuti yawe igihe ahuye n'ibibazo, igihe ahuye n'akaga, igihe uri mu bibazo. Dufate urugero rw'ubukwe. Washobewe wibajije ahantu uzakura icyo uzakiriza abatumirwa, wibaza uko ubukwe buzarangira, nuko wajya kubona ukabona inshuti yawe irahagobotse, bwa bukwe bwose irabwikoreye, ibushyize ku mutwe, bwa bukwe bugenze neza, burarangiye. Kubera iki? Ni inshuti yawe. Urumva ko ari ibintu bisanzwe, n'ubundi musanzwe muri inshuti. Ubundi nuko inshuti zakagombye kugenza, zigakugoboka, zikagukora ibyo bitangaza. Uko biri kose iyo nshuti yagukora ibyo bitangaza ntabwo uzataraka cyane, kuko n'ubundi niko bisanzwe, musanzwe muri inshuti, n'ubundi niko yakagombye kubigenza. Uwo wikorera ubwo bukwe akabushyira ku mutwe we, twamugereranya na Yezu ugukorera ibitangaza. N'ubundi birasanzwe ko bigukorera. Iyo wagiye gusenga ntushobora kubura ikimenyetso cya Yezu niba wemera. Iyo uri kuririmba, iyo uri gusingiza Nyagasani, iyo wagiye mu misa, iyo wagiye guhabwa Yezu, n'ubundi ni ibisanzwe nyine wakira Yezu nk'usanzwe wo gukorera ibitangaza. Ntabwo ari ubwa mbere umubonye, Yezu asanzwe aza n'ubundi. Uwo rero ni umuntu wemera, uhora yakira ibitangaza by'Imana nk'inshuti ya Yezu. Buri munsi mpabwa Yezu, buri munsi ndasenga, n'ubundi nta kabuza Yezu araza n'ubundi akora ibitangaza. Uwo ni umuntu wa mbere uwemera. Ese nawe uri mu bemera? Ese nawe uri mu bakira ibitangaza bya Yezu nk'inshuti yawe isanzwe mu buzima busanzwe, umunywanyi wawe? Abakristo baza gusenga bafite ukwemera. Uwa kabiri ni ushidikanya. Umuntu ushidikanya, rodute, arashidikanya, ari kumwe na Yezu ariko akongera agashidikanya. Bitwa bijyanye n'aba Petero, izi ntumwa, ababigishwa bari kumwe na Yezu, ariko umuyaga waza bagatangira bagashidikanya. Hajya turacyari kumwe na Yezu? Yezu turacyari kumwe? Yezu ari ahangaha? Ibi nibyo biba ku mukristo nanone wahuye n'ibibazo, ibyago, imiyaga, ya mivumba, bya bitotezo byinshi cyane, nuko ugatangira ukavuga ariko Yezu uracyari kumwe nanjye? Wabuze urubyaro, ati Yezu ko maze igihe nshatse nabuze urubyaro, mfite ikibazo mu rugo. Nuko ugatangira ugashidikanya ku bubasha bw'Imana, gushidikanya ku bubasha bw'Imana. Aha rero niho nawe wasaba Yezu uti Yezu ndi gushidikanya, ukwemera kwanjye ni guke. Mwabemera gato mwe, uribuka ibitangaza Yezu yagukoreye cya gihe? Uribuka aho yagukuye? Uribuka ko wari urwaye none yaragukije? Nibi nabyo azabikora, humura, witinya. Yezu azaza ahoshe iyo miyaga, Yezu azaza acecekeshe ibyo byose biri kugusakuriza, ubundi akugirire neza. Niba koko ushidikanya, Nyagasani twongerera ukwemera nk'igisengesho uyu ushidikanya wese yavuga, kuko Yezu amaherezo azaza. Erega yamvuga igira iti Yezu ntashobora gusinzira imbere y'ibibazo byacu. Buri gihe Yezu ahora ari maso, ashobora kuba arekeje ko wamutabaza, cyangwa buri gihe arekereje ko yagutabara, kuko agukunda. Komera wishidikanya, nawe ubwire Yezu uti Nyagasani yongera ukwemera. Uwa gatatu Yezu akorera igitangaza. Igitangaza cya Yezu ntabwo ari uwemera, nta nubwo ashidikanya, ahubwo n'utemera n'abatemera na gato. Twongere twibutse igitangaza Yezu yakoze kwa Mariya na Marita azura Lazaro, ngo kwari ukugira ngo Abayahudi bemere, kuko akenshi Abayahudi barashidikanyaga, bagashidikanya ku bubasha bwa Yezu, kandi Yezu ari Imana izura. Yezu akora igitangaza azura Lazaro kugira ngo bemere. Abo bose bashidikanya, aho bose batemera, ni ukugira ngo Yezu abemeze. Rero igitangaza Yezu akora abagira ngo ko abantu abashiture, abagira ngo abantu banangiye, abantu bazibye umutima, abantu banze kwemera burundu. Yezu urashobora no kuzana ibimenyetso nanjye kuvuga bikanganye, agira ngo yerekane ububasha bwe koko. Ni cya gihe uzabona ashobora kuzura abantu bapfuye, ibimenyetso bikanganye byose Yezu akabitereka aho ngaho. Kubera iki? Hari abanze kwemera. Rero iyo umuntu yanze kwemera, Yezu nanone ashobora no gushakisha ibimenyetso byose amuhereza kugira ngo yemere.
aha rero nawe isengesho ryawe ryagira riti nyagasani mpakwemera, kuko wasanga utajya wemera. Bayoboke b'Imana, muri aba bantu batatu uyibonye hehe? Uri mu bemera, uri mu bashidikanya, cyangwa uri mu batemera na gato? Muratinya iki mwabemera gato? Muri iyi minsi uzasanga abantu benshi ubuhakanyi bwaraje, bya bindi cy'amahano ikibeho ati ukwemera n'ubuhakanyi bizaza mu cyayenge, nibyo biri kwiberaho iki gihe. Nibwo uzasanga bamwe batangiye gushidikanya ku mubiri wa Kristo, ati twahawe Yezu none yahindutse inyama. None sibyo hari icyo biza kongera kwemera kwawe? Kuba Yezu yahinduka inyama, Yezu agahinduka amaraso, ibyo hari icyo biza kongera mu kwemera? Nibwo uzasanga hari abayobe benshi batangiye bajyana Yezu muri laboratoire, reka tujye gupima turebe neza niba Yezu ari we. Aho wagize ngo uri mu bemera gato gusa se, ahubwo uri umuhakanyi w'indani. Ibimenyetso byinshi ndemera, ariko wasanga utanemera. Tekereza nawe uri nka padiri utura igitambo cy'Ukarisitiya, ariko utaremera ko Yezu ari mu Ukarisitiya. Uzemezwa gusa nuko ngo Yezu yihinduye inyama, Yezu yihinduye amaraso. Niba se yihinduye amaraso, ibyo bintu koko naringize ngo nawe wari uzi ko bisanzwe, none koko byaba bitunguranye, ahubwo wari uzi ko bitabaho bikagutungura nawe. Yebaba we, niba uzasanga za experience muri laboratoire, Yezu turamutwara ku maboko yacu y'igikoresho, nirize kuva nk'igikinisho. Ariko koko babyeyi kwemera gukikura ahangaha, kujyana Yezu muri laboratoire ngo ngiye kumutesta, ngo ngiye kureba niba ari Yezu koko. Mbega ibibazo biri aha. Thomas Wakwino yavuze muri Latation ati ahabwa babi agahabwa n'abeza, ariko ababi niyo birobanura bahabwa urupfu, abeza bo bahabwa ubugingo. Amen. Nawe uze kongera urebe, ese ukwemera kwa gushingiye ku bimenyetso gusa uyibonera? Uzasanga abantu benshi bahangishwa ati twabonekewe. Rimwe na rimwe bamwe bakajya Kibeho, abandi bakajya Lourdes, abandi bakajya Fatima, ati twabonye Bikira Mariya we, dore n'izuba, dore ari mu kwezi we. Ugasanga kuko abantu babonekewe, bamwe bari gufata amafoto acicikanye, abandi bari gufata za video ati Bikira Mariya twamubonye, twamwiboneye. Niko koko ukwemera kwawe ushingiye mu kureba mu izuba, ushingiye mu kubonera Bikira Mariya mu izuba mu kwezi? Hari akantu katubayeho turi abana, kandi nawe kakubaho kuko uraza gusanga niba kajya kubaho uracyari umwana, uzarebe mu kwezi, uzarebe no mu izuba, uzarebe ko utazabona abo Bikira Mariya, cyangwa utazabonamo Yezu, cyangwa utazabonamo Ukarisitiya. Bitewe n'iyo shusho wihaye ushobora kumubona. Erega nta hantu na hamwe no mu itara ushobora guhareba ugashushanya uriya ni Bikira Mariya ukabura mubonye. Ibyo se hari icyo biza gukongera mu kwemera cyane? Bishatse kuvuga ngo wowe uri icyo uri gushaka ibimenyetso, nabonekewe, nabonye Bikira Mariya we, nabonye Yezu we, ngo Yezu araje we. Abo ngabo rero ntabwo ari abashidikanya gusa, ahubwo ni n'abatemera, kuko barashaka ikimenyetso, ariko ibya Yezu nta na gato bimvira kuri Yezu. Muyoboke muvandimwe, nawe niba uri mu bantu batemera, bashakisha ibimenyetso, bashakisha Imana zivuga, n'intumva Imana ivuze, n'intumva Imana yampanuriye, ibintu by'ubuhanuzi by'amabonekerwa gusa, ukaza kwibagirwa ko buri misa Yezu yongera gutwiha, buri misa Yezu yongera kwitanga, buri misa Yezu twongera kumubona, buri misa twongera guhabwa Yezu. Yezu ni muzima mu isakamiro y'Ukarisitiya. Yaba wabyemeraga nawe kongera gushidikanya ati harya nahawe Yezu ko ntabyumvise se, buriya Yezu araryoha, ukongera ukagenda ubishidikanya, buriya Yezu ni urimo, ukongera ukafata Yezu ukamujyana muri laboratoire ukajya kumupima. Mbega ubuhakanyi buri aha mwabyeyi mwe. Iri somo njye nawe rije rituburira twe turi gushaka kujyana Yezu mu bucamanza, mu nkiko, muri laboratoire, tugenda tumukaraga tumufatisha umunsi uko tubonye kose. Bityo nawe ntukajya wemera gusa kubera ko Imana yaje wayibone n'amaso yawe, kuko Imana ntabwo tuyibonesha n'amaso agaragara za experience laboratoire za science, ahubwo kwemera. Ngaho wa mubyeyi we, ngo kwemera kwa Kiliziya Gatolika, kwemera gushingiye ku ntumwa, twese twamamaza kwemera Imana ikora ibigaragara ndetse n'ibitagaragara. Imana itagaragara ariko ibyo ikora bimwe biragaragara, ibindi ntibigaragara. Urabyemera? Nawe ubwira Yezu uti Yezu unyongerera ukwemera, twongerera ukwemera nyagasani. Mwese Imana ibahe umugisha. Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Padiri Masumbuko Ladislas wa Diocese ya Cyangugu.